97 beats. Aho tugeze hose bakuba ingoma sabinkwa kuzina bo batangira kwihoma singunda abana bakipa ba mama basinguka ibipango bagamije kujya pa shrapu le kif shrapu le beef I shit pass my money wizi kuma frondi op arashaka kunyunguta ndi ok energy energy inedi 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 energy energy Hennessy na waraje energy energy inedi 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 energy energy Hennessy na waraje umwaka nuwanje walaye abanzi muzaze badaye baramurikirana hafi nubwonge mbagendera mbali media zishaka abari abari bashaka makashi bashuga dadi ngo hayi ahisi irashaje walaye uzasanga nambaye nabi umutima wanjye ari safi iwacu dukunda amani iwacu dukunda utani uzasanga ndi mutaani ni njenyine nta bodyguard meyeri raperi w'u Rwanda biratangaje atuye uburaye energy energy inedi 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 energy energy Hennessy na waraje energy energy inedi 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 energy energy Hennessy na waraje mando mama ni Kigali ni Paris batazi mijari babwira mucyaye nyanguca umugani mando mama ni Kigali ni Paris batazi mijari babwira mucyaye nyanguca umugani mando mama ni Kigali ni Paris batazi mijari babwira mucyaye nyanguca umugani mando mama ni Kigali ni Paris batazi mijari babwira mucyaye nyanguca umugani